cause I am the future. I am the future. Nyoma yari Kicukiro, Gasabo ndetse na Nyarugenge, Kirehe, Ngoma, Nyagatare, Rwamagana ndetse na Bugesera. Ubu ngubu tugeze muri Muhanga. Amazina yanjye banyita Ndizeye Charles, ay'ubuhanzi banyita NC Young. Naje kumenya ko nshobora kuba naririmba bitewe n'uburyo ki nakuriye muri korali, bakambwira ati urabizi rwose, nanjye nza kwisuzuma kuko nsanga nibyo. Ubwo noneho rwose numva nabishobora, numvise amarushanwa nkandi ndavuga ati hari icyo niziho n'abandi bambwira ko mfite, ndavuga ati reka ngende ndebe ko hari icyavamo. Amazina yanjye nitwa Kwihangane Elisha, ariko mu Rwanda nkoresha LK The Gift. Impamvu nahisemo gutya, nkunda kenshi kunkunda kwambara ibintu bijyanye kuko numva aribyo bituma mba smart nk'uko mbyifuza, niyo mpamvu nagiye. Ndirimba R&B ariko mvangana gakondo. Amazina yanjye nitwa Byiringiro Enoch cyangwa se Mr. Who. Icyatumye nkora rap ni uko aribyo nabashaga, guhoguza byarananiye, mpitamo kurapa kuko ibyo nageragezaga ntabwo mbibasha cyane ariko yagerageza. Ikintu cyane kuza muri iri rushanwa, iyo ugiye kurushanwa n'abandi ubimenya urwego uriho, ushobora kudatsinda ariko ukamenya urwego uriho. Banyita David Enzo, none nkaba ngiye kujya hanze muri muzika. Nabyirutse iwacu papa ari umunyamuzika, nanjye bituma nyikunda. Nitwa Nyakarama Noha Goodness. Goodness, uzi kuririmba? Ya, ndabizi. Ndashaka ko ndirimbira akantu ushyize muri rino jambo I'm the future. I am the future. This time I'll get my time. My opportunity using my talent. Wanyita irakoze ni Mapriska. Waje guhatanira ahangaha nawe mu bantu bahatana muri I'm the future, niki cyaguteye imbaraga zo kuza? Franchement icyanteye imbaraga zo kuza ni 15 million. 15 million hamwe n'umushinga umuntu aba afite wo kugira ngo uzamure ubwiringi bwawe, njye narabibonye ndavuga ni opportunity mbonye, reka ngerageze amahirwe yanjye. Nitwa Iteka Lindarlene. Juma abantu baba bafite gukunda indi injyana zitandukanye, ariko ngiye kubwanje nushinze RN. Ndabasuje mu izina rya Miracle Transporter, nafite ariko dibateguye iki gikorwa ari nabo mpagarariye. Nta magambo menshi yo kuvuga, umunsi icyo dukeneye ni abahanzi nibo dushaka kumva, mwanya ni uwabo. Ahubwo natumira abajyaji kuko nibo bantu dukesha, abantu bane tugiye gukura hano. Abo ni abajyaji mushatse mwaba mubakomera amashyi niba mubishimiye. Dufite Jaji Nikola, dufite Sheri, nibo uyu munsi tugiye gukesha aba bantu bane tugiye gukura aha hantu. Kadohere kuri Ruhango, si byo? Umuntu wambaye nimero ya mbere ya Ruhango sarizi. Ururu Rwanda no hanze yarwo, no hanze yarwo, no hanze yarwo. Rubyiruko damwe dukore neza, dukore byiza, tunizigamire ejo hazaza, ejo hazaza, ejo hazaza. Babyeyi namwe mugire inama urubyiruko, urubyiruko rubashe kwiga, runizigamire ejo hazaza, ejo hazaza, ejo hazaza. Ku bwanjye ngiye kubwira nakubwira ibintu byinshi cyane. Genda utegure wige kuririmba neza, niba ari indirimbo ugiye no kuririmba umenye uburyo upanga amagambo neza. Ndagukunda mwami ungirira neza,
nibingoye byose ndabigutuye ndagushima mwami uri nshuti nziza nacyo nzakuburana nacyo nzakuburana ntekereza ko wari gukora ibirenze ibingibi bitagira ubwoba njye nicyo nakwankurajeho ugikosore ntikizongere kuba nakubumba neleya ngo sitowe mimba yanguwe mungu akileta mtoto analeta zani yake mlete nitamlea ngo sitowe mimba yanguwe mungu akileta mtoto analeta zani yake wenda kawa Obama atawale Amerika wenda kawa Lupita Oscar Lanzola Kashida wenda kawa wanyama acheza soka wingereza ijwi ryawe rikeneye kurikura mu nda ntabwo ijwi ririmba riva hano muhogo urikura mu nda ikindi hari points nyinshi cyane wagiye usiganwa n'umugitariste wawe ntekereza sinzi imyiteguro mwakoze uko ingana ariko hari aho wagiye umusiga mugasiganwa kumva ko kadansi yapfuye nawe uzaza atabonye yari nifitiye inshuti buri gihe tuganira we njye nkumva ndanezerewe nawe uzaza atabonye umukunzi arahinduka yagiye adasezeye yambabaje umutima dore urukundo rwabaye nk'imikino urahinda mu kanya gato mu kandi ukaruheba nawe uzaza atabonye umukunzi arahinduka yagiye adasezeye yambabaje umutima sava ni sawa na stile uririmba ni stile ya kinyarwanda cyane uko mbyumva izi ndirimbo zabanjeho njye numva uri umurimbyi mwiza icyo ukeneye ni ugukomeza repetisiyo kuraje repetisiyo ijwi ryawe ukaryongeramo izindi mbaraga murakoze cyane ku ijwi wenda wagenda ugakomeza ariko kuri ubu ngubu waririmbye muri ton nziza ki yari ku murongo yarijyanye nawe ntabwo byakuvunye byose kuri ngewe rwose waragerageje umunsi wa mbere twahuriye mu nzira ugana iyo utuye nanjye ngana iyo uturutse wahise unjyana heza nti ndagukunda wenda bamfungire gereza nararangagujwe ndeba hirya no hino mbona kagiye mwe kakarabo karoza mpitatsimbuka nirukanjya kukagemura nagateye hagati yanjye nawe kazajya kambera urwibutso partout autour de nous, il y a des signes d'espoir dans le regard. Donnons le cri quand dans la nuit tout s'efface, même le trace. On écrit sur le mur le nom de ceux qu'on aime, des messages pour le jour à venir. On écrit sur le mur à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Uyu urimba neza utundi tuntu nituramuka dukomeza n'ubu ugize amahirwe yo gukomeza tuzadukosora sibyo ubu n'ubutagize amahirwe yo gukomeza ukomeze wumve indirimbo cyane yo kumuririmbyi mwiza sibyo kandi kuraje indirimbo yaririmbye neza ufite ijwi ryiza ugize amahirwe yo gukomeza nk'uko yabikubwiye hari ibintu twagenda dukosora uracyari muto hari utuntu tw'udukosa two kuva kuri ki ariko imyaka yawe irabikwemerera ntabwo twakurenganya cyane ariko baririmbye neza
twubake ejo hazaza nk'abana b'abanyarwanda bashaka ishema ry'u Rwanda na kwitangira itamaha n'ukuri ndareba ngasanga kubaka ubutwari mu bana b'abanyarwanda ariko kabando k'iminsi dukwiye guca hakibona Should know you were struggle from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Give you one hair and it's trust it in it trace. Trust it in it trace to thee. To give me all you loves is all I ever ask. Because what you don't understand this sucker to grenades for you. From my head on no pray for you. I don't prefer no retreat for you. Ubutaha n'ubugize amahirwe yo gukomeza ugiye wita ku ndirimbo ugiye guhitamo cyane. Kabisa kuko birakonta igukuyeho amanota menshi cyane. Semana, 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 roho yangu. Semana, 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 roho yangu. Vugana, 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 n'umutima wanje. Vugana, vugana. Vugana no mutima wanje kuri mic control uyitangira mic washize kure cyane kuburyo nta nubwo ari kurimbira muri micro nuko iki cyumba ari gitoya twabashije kukumva ariko uzabikosore mu kindi gihe ugikoresha micro hanyuma ikindi nabwo uzamuka nabwo hari gihe wegereye micro cyane urumva ya difference nakubwiye yo kuntu watangiye no kuntu warangije udakoresha micro urangije uyikoresha cyane kandi kindi ufite ubuhanga mu ijwi ryawe ujya kurangiza wagiye ushyiramo skills zitandukanye nabyo ni byiza ariko nabyo ujye ugerageza ugitangira indirimbo sintegereze aho uza kugira ngo numve ko ufite agashya ugitangira indirimbo ugitangira numve ko hari agashya mfitiye ahubwo ngira amatsiko yo kumva ibindi bishobora kunyereka There is no excuse my friend for breaking my heart Breaking my heart again This is where our journey ends For breaking my heart again Ora niyo batsi inzu ikazamuka bayisakaye hari icyo kuyifanishinga kwisiga uturange twiza iki ijwi ryawe rikeneye ibyo bintu rikeneye udutekinike rikeneye utuntu dushya turyoshya indirimbo nta gupfa kurimba gutyo byo kurimba nk'umwana gutyo tubiraho uware wese yaririmba sibyo icyo nicyo nakubwira ijwi ryawe ugenda ukore repetition ushaka abantu mufite ijwi rijya gusa babahanga baririmba ubumviraho wigwe amatechnique ijwi rya rikeneye ibyo bintu cyane hari ibintu byinshi cyane kuri koraho ubiki impuza nawe nitumanaho nka telefone twitter na facebook Nkumbuye gukora mu biganza byawe no kukubona uje kumpobera usika abakumbaza bo bararenga inzovu girugaruke ndagukumbuye indirimbo yanjye numvaga ifite style cyane ijyanye n'indirimbo zo muri kiliziya gatolika ariko wenda niyo style wahisemo gusa bijyanye no kuririmba uracyafite utuntu twinshi aho usakuza cyane aho umanuka cyane mu buryo budasobanutse neza ibi byose ariko ni ibintu umuntu yakosora nkuko agenda yumva gusa ugende ukosere ku ijwi ryawe ku buryo wazajya uririmba ibintu bifite imbaraga Is he the right future of Africa? Yes, I know 100% Work together, think together, work as a tamer. Is he the right future of Africa? Difference president of Africa. Please, we need to think for the general interest of your people. Not only your family and a friend.
If you do that, you will get the right future. Yamara soya huanda wa wanyarwanda inzira karengane zirengane yuhuzanga na usete na wishimye kumutima ijambo mwene mana azangubarenganure mazabo wagome wacibwa imbanza bimwe bibakwiriye u Rwanda ruramutswa amahoro yamarira nimeje agahinda kari hose agahinda kari hose. Urakoze cyane, uraremba neza nko mu muco co gakondo. Ni sawa cyane kabisa, ufite ijwi ryiza riri poze, urumva ko ari ijwi riri melodic, urumva ko ari wakumva. Icyo navuga ngiye courage, courage mu kumirimbire yawe. Ndashimye cyane. Kindi ubwo tubaye dukomeje, ubaye ukomeje, ubwo ngo ukomeze ukore ku ijwi ryawe, ariko ubaye atanakomeje ntibiguca intege kuko uri umuhimbyi. Nta kibazo, ndabyakira. Urakoze cyane. No kumwemera tukamatira akatuyobora tuzahinukwi bikomangoma. Ndumva turangije Ruhango. Ubwo aba Muhanga nabo baba bitegura. Ufite nimero ya mbere 9001, ariko turababwira, mube murindireho gatoya, turababwira ariko mube muri tayari gutangira. You just dance, I wanna see you dancing. You just dance, I wanna see you dancing. I won't be rude, I'm a gentleman. Jamuri mood, one, two, kuri kiri namge. Uri kuririmba ukoresheje mikro ariko ntago turi kukumva. Twagerageje kukumva, turanamubwira kugira ngo akuzamurire. Nta mbaraga, nta gatege, mbese ntago biryoshye na gato. Umukobwa njyewe namukunze ntabyimikino, yeye urukundo namukunze rurahebushe, bra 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 mumureke aratese, n'umutoni wanjye yehe warankunda nkamukunda we are together. Ijwi ryawe genda urikore, uri furnishing kabisa, uriho uburyohe, urabona ko ufite n'abafana. You're here in my heart, and my heart will go on and on. Nabanje guhita ngira ngo ubanze abatwibye, ndari nk'ahandi hantu wayikuye mikro ukayifunga, ariko nyuma waje guhita utekereza ibintu byinshi. Iyo uri kuririmba ugafungura amaso ukareba public, ugashaka kwifata nk'aho mungana, niho ubwo wahita buzira ukalosinga focus. You be wrong, you be wrong, I can't try words more. When the woman dig my heart, I want to be far from where you are. I wanna be with you forever, deep inside my heart. Is you where you be wrong? Namagambo ntanubwo yasokaga neza, hari nayo ntumvaga, hari nayo ntari nzi ibyo ushaka kuvuga. Gusa ufite ijwi ryiza, ariko ukuntu wabihuje na none, ntago izi ndirimbo bagomba kuzihuza. Abadafite aho bakura, haba imitsi buri munsi ihora ikurura. Habona aba nivuga n'umuryango ukenye, bagizwe igicibwa kubera ari nta faranga. Dore iyi si yose birengagiza buri munsi, mu muryango nta naho bakandagiza ikirenge.
umusore wabukenye na mukobwa umwikoza n'umukobwa wabukenye na musore umwifuza amarira yabo bamanuka buri munsi mu mitima yabo kenshi hahorama imimba ntibabona ubasanga kuko abisi bakunda ukize keretse abakene bagenzi babo baba basangiye ako gashyinda njyewe nashatse gukora beat muri jyewe nahari uburyo nagukurikiye ariko hari ahantu watindaga so icyo gihe utwo tuntu ugomba kudukosoraho Jolene, please don't take it just because you care. Your beauty is beyond compare. We fame and love somebody with a foreskin and eyes of emerald green. Your smile's a lot of beautiful swing. Your soft and soft like summer, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about it easily. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolie. And I can easily understand how could you easily take my man. You don't know how it means to me, Jolie, Jolene, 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 Jolie. I'm begging of you, please don't take my man. Bo, nakunze uburyo mwahuje amajwi biyerekana ko muziranye. Interacting hagati yanyu ni byiza nabikunze nanjye gusa njyewe ntekereza ko indirimbo itari choice nziza kurimo ntabwo ari choice nziza kurimo ntekereza ko muri iyo ndirimbo mwari kurenza ahangaha yesu mwakoze neza so icyo navuga kuraje mukomeze gusa define ijwi ryawe rirakuremereye cyane ugerageze kuryongeramo flexibility Nyina mwisa yavutse ari kinege isakaba mukunku we Nyina mwisa yari ihogosa yarasekaga masaraga sisikara Kubwa ikimero cye n'imico ye mwisa we Byatumaga abasore b'inkoma ati bishoboye bahora mu mahiganwa bashaka nyina mwisa we Akabare bakisekera akabona bameze nk'abikiri gitabagaseka kuko nta numwe yigeze akunda muri wo bahambewe nyira mwisa we ese nindu zigukana nyira mwisa we niye tanga hu eye buseka gukora ari mu mutwe nakuri nge sinabo mbeshye ahubwo icyo tuzira no kugira gutinya pupi undi ndi chipi undi dababi undi dubuhema undi dubikyo undi dubugwa undi dubugwa hume biti wemera guhi mirongo wemere kuvuye munsi nijya mu ropa wemera ukwemeza si ukugukana si ukukubeshya ni ukubabwira ko naza kukwereka ko nitwaje amavide mu mifuko 95 ubwo naza gya nibwo amateka yatangiye kwiyubaka nakuze natinya amaganga amatafuganga kuko nijya sharifu wala I follow the music, how we take you there. Je vous danse, mama. Yonga, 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 ya mama. Ce qui t'entend, tu dis, c'est know. You're my fire, my desire. In a coupé, and I wanna see the ladies lose control. So turn around. Give it to me, bring it to me, baby, personally. Eh, nalingia mama, pamanya nakuyanza, you're my fire, my desire, nakupenda. Do shake your bamba, shake your bamba, shake your bamba, bamba, shake your bamba, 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 bamba. So I'm gonna love you. Like I'm gonna lose you I'm gonna hold you Like I'm saying goodbye Every standing I will take you for granted Cause we never know when you're out run of time So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you, like I'm gonna lose you. Yes, bite. Mutangiye gusakuzana none sinzi niba ari abantu bari hanze mwihangane.
Witwa nde? Yitwa Josué. Josué. Josué agiye kuturimba iyihe ndirimbo se? Yanjye bayita Sheikh Barbar. Mwamuzamurira mikro kugira ngo tumwumve neza. Ni yawe bayita? Sheikh. Sheikh. Sheikh iki? Bar. Okay. Sawa. Watangira ntacyo. Ntabwo banteye kuko njye ndi inana no sibyo se mbona twebwe tukiri batoya bamwe banyita master mu gutera urwenya nicisha bugufi kandi ni icyubahiro kuko ngo njye nzi neza yuko nahawe indero nahawe indero nziza nzi yuko ifite akamaro nayihawe neza se natanze igishoro n'imana nahawe n'ababyeyi ba njye n'imana nahawe n'ababyeyi ba umuziki wanjye nago nemera iteze ibyago nyumikana teranya abantu mbe ntu nzakwereka yuko nza akantu mbe ntu nzakwereka yuko nzaka ngo nayi n'abasaza tujye mu mishyikirano nkore mu nganzo mbone yuko mfite impano nkukankure ndagenda mvuge jango wantu mwemeze muryohere nka mukwa muri ako kanya tugita twinjira muri pare turekura ingoma ariko biri ku mubare tuvuga duti baba baramubabare se DJ yange ze superstar hano ku isi ndaziduna nkube bakamona nkuyesa n'ikiri nenza buretse kuvuga merci. J'ai compris tous les mots, j'ai bien compris, merci. Raisonnable, nouveau, c'est ainsi par ici que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Que si tous appellassent, les amours aussi passent. Il faut que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs. Même si dans tes danses, d'autres dansent tes heures. Je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis kubwibyo ngibyo rero nkwemeye kuririmba agace gato cyane imirongo itarenze itatu iyo ndirimbo yindi inyange muhurate uwabana twaganaga nkuhura mukije ntera hejuru nkogeza nturihe mbinyamibwa ngendo kiziza uranga. You are and I give you glory because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Bahora bamubwira uti dorora umwana wa minister ugomba gushakwa n'umumista apa ntabya bihongo by'ibista umukobwa ngakora ikosa akunda njyewe utagira n'akazi nibera muri ghetto abamushaka n'abafite shato nacitse intege kuko abaguhurira ari uruhuri bose bakaza bagana huri byaranzonze burawumera ngo nkubwire ijambo nyiri mu rujijo uburaje uti ndagukunda kuva uwo mwanya kubw'ibyo byose niyemeje kukwimarira no kugukunda kugeza ku ndunduro. Reka mpere ku wa kabiri muri Muhanga. Uwaje ku mwanya wa kabiri muri Muhanga ni Bampire Diane. Uwabaye uwa mbere ni The Famous.
kamere ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri hari Laura. Laura, félicitations. Félicitations Laura. Ku mwanya wa mbere Rugira Divin. Wabitekerezaga kuri buti? Oya. Ntabwo natekerezaga by'ukuri bije bihuriye. Cyashimishije cyane nuko byaje nka miracle kuko sinigeze nakora petition kuko ba nyina wanyu ngo igitekerezo nkunze kuririmbira iyo ndirimbo and then koko nari nsanzwe nyizi ntebereka gutyo uko biri ati nitsindwa nzatsinda. Ikigoyera nahita nyaha papa akagura n'indi modoka and then the rest of the money nayaha mama tukagira ikindi tuyakoresha cyangwa se nayamuhaye nkajya muri studio akankorera indirimbo. Kubera Imana noneho uyu munsi ngeze hano uwa mbere muri Ruhango ni ibintu byiza cyane, nakumvitaga n'abantu bashoboye ariko kubona natsinze birashimishije cyane. Diane, uratsinze, ubyakiriye. Byakiriye neza cyane. Ntabwo byagutunga? Si cyane. Wari wiyizeye wumvaga kuri? Ego, selon experience yimwe yari ifite hano na competition yose mu gihe mbona ntabwo nagiye nsigara. Twisanze n'Imana, ibyo nubwo zitazikabije. Gusa mu busanzwe twakuze turi n'inshuti nyine. Gusa hari icyaduhuje harya ngo tuziyo twagiyemo tubashe gutsinda twindi tugomba ko twatuza tugahinduka ikintu mu Kanyarwanda. The future, we are the future. I'm the future of tomorrow. I wanna be famous and a real. Thank you, murakoze. Nababwira gusa bakomeze bakomereza aho ngaho ntibagire ubwoba. Hakomeje kugaragaramo ikintu cy'ubwoba kandi ntibarekera aho ngaho. Basubire mu rugo nabo bihaye devoir yo kugenda bakavuga tugire dukosore ibyo batubwiye kuko nubwo bose nubwo twaturanyijemo batsinze ariko nabo twagiye tubaha ama comments ajyanye n'ibintu twumvaga bagomba guhindura, bagomba gukosora, bagomba kuimprove ngaho. Rero nababwira ntibicare bumve ko batsinze kuko amarushanwa nibwo agitangira kuko urabizi ko muri buri site turi kugenda turanyamo abantu babiri tukaba ibikurikiraho nuko hagati yabo bazahatana. Rero nabagira inama yuko bakomeza bagakora ayo practice. Ngiye cyo navuga none kuri uyu munsi kuri experience nagize aha, reka utsinzwe cyangwa se uza mu irushanwa amenye ko hari gutsinda no gutsindwa. Ibuje ugatsinda, yes, niba utsinzwe ntacyo komeza ariko kora irushanwa. Kora irushanwa, kora icyakuzanye birangire. Ngiye ni experience nagize hano kuri Muhanga, numva nanenze kuko harimo haba abatakomeje hamwe namwe bashatse kujya abo analyst y'impamvu batakomeje kandi barushijwe. So ndumva ari icyo ngicyo nge navuga nkurikije iby'uyu munsi. Urakoze cyane. Cause I am the future.